amazina ni Tish. Inkuru yanjye yiswe ngo iyo umuhanda wa Berry yigeze kuba washoboraga kuvuga. Wakibaza impamvu byiswe gutya. Umuhanda wa Berry ni umwe mu yigize New Orleans, aho Data na Louis Armstrong bavukiye. Buri mwirabura wese wo muri Amerika yavukiye muri Berry n'indi mijyi bituranye. Umuhanda wa Berry ni umurage wacu. Ni inkuru yanjye n'umusore Foni twakundanaga, ndetse twese twakuriye hamwe muri uyu mujyi wa Berry. Kuva kera turi abana, benshi babonaga ko amaherezo tuzakundana. Maze tumaze gukura, Foni atera intambwe kumbwira ko dukundana, nanjye ndamwemerera. Ikibabaje ku nkuru yanjye ni uko umukunzi wanjye yaje kubeshyerwa kuko yafashe umugore w'umuzungu wari ubyaye gatanu ku ngufu. Foni yazize ko ari umwirabura kandi biba mu gihe nanjye nari ntwite. Ibyanjye na Foni byahereye kera, imiryango yacu iziranye, mbese nta kibazo, ndetse urukundo rwacu uko rukura natwe niko twegeraga hejuru. Buri umwe yari umukunzi we wa mbere, naramukundaga cyane numvaga yankora iruhande. Gusa ariko kwa Foni ntabwo mama yanyishimiraga. Ntiyambonagamo umukobwa wakunda n'umuhungu we, gusa papa we akadushyigikira. Foni yari umusore ufite inzozi zikomeye kuko atagiraga umwanya wo guta. Wasanga ari umuntu ushaka kwiga ibintu bishya ngo azagire icyo yigezaho. Yari afite impano yo gukora utuntu twinshi mu giti, ndetse abikora amanywa n'ijoro kubw'iterambere rye. Foni ariko nyuma y'akazi wasanga yibereye iwacu kuruta kuba mu rugo iwe, kuko yari yaranze gukomeza kubana n'ababyeyi. Aka gace twabagamo ka Berry, umwana w'umwirabura yafatwaga bunyamaswa. Urupfu rwari ikintu cyoroshye kubana mu kigero cyanjye na Foni, kuko benshi wasanga bishwe na polisi cyangwa benshi bagafira mu mihanda kubera kutitabwaho. Nyuma rero inkuru yacenguye umutima, Foni polisi yaje kumufata, imushinja ko yafashe umugore umaze kubyara gatatu, nyuma y'uko uyu mugore atandukanye n'umugabo we bari bamaranye imyaka itandatu. Batangaje ko kandi iryo fatwa ku ngufu ryabaye hagati ya saa tanu na saa sita z'amanywa, kandi uwo mugore yafatiwe iwe aho yabaga. Ibyo bintu sinabyumvaga neza kuko ayo masaha bavuze nari ndi kumwe na Foni n'inshuti ya Daniel yari yamusuye. Ibi byatumye nkeka umwe mu bazungu b'abapolisi bashobora kuba barishyuye uyu mugore ngo abeshyere Foni mu buryo bwo kwihorera kuri Foni. Byari umunsi umwe ubwo nari ndi kumwe na Foni dutembera, maze twemeranya kujya kugira ibyo tugura byo guteka tukajya gusangira. Nagiye muri alimentation maze Foni ambwira ko ansangayo mu kanya gato. Ninjiye haje umugabo atangiye kunshurashuraho, ndamwiyama. Hari umukecuru wandebaga ariko yashize akanya Foni araza, maze aramwiyama amusohora hanze n'imigeri myinshi, ndetse ashaka kuzamo ibintu byo kurwana. Uwo mupolisi yari hanze maze yitegereza Foni ibyo akora, niko kuza nawe yungamo abaza ibibazo byinshi. Maze Foni bimwe mu byamumazaga amufungana umutwe, ashaka no kuzana ibintu byo kumwambika amapingu ngo bamujyane kumufunga. Umukecuru wambonye kuva kare yarahabaye, ndetse polisi ije uwo mugabo aragenda, gusa asiga amubwiye ko azamubona. Ibyo rero biri mu bintu byatumye nkeka ko uwo mupolisi ari inyuma yo gufungwa kwa Foni umukunzi wanjye. Umukunzi wanjye Foni amaze gufungwa, naje kumenya ko ntwite, kandi inzira yoroshye kubimubwira byari kumusanga muri gereza. Siniyumvisha ku buryo ndi bumubwiremo n'uburyo ari bubyakire, gusa Foni yarishimye cyane. Foni mu by'ukuri yahise atangiye kugira impungenge z'uko ngiye kubaho n'umwana ntwite kandi adahari gatwiteho. Gusa icyiza nyuma y'ibyo, nari mfite umuryango mwiza unkunda cyane kandi unshyigikira. Nari mbizi neza ko ntacyo nzababurana, ndetse bazabaho Foni atari. Nababwiye ko atagomba kumpangayikira njye n'umwana wanjye. Kubera mu rugo bashyigikiraga urukundo rwanjye na Foni, ntabwo byabaye birebire kuba babyumva ko ntwite, ahubwo barishimye cyane. Papa yahise asaba ko twahamagara inshuti ye papa wa Foni, ndetse na nyina n'abavandimwe be. Ikibazo rero cyabaye umuryango wa Foni kuri nyina utarishimiraga urukundo rwacu kuko atankundaga. Uretse kuvuga ko mama wa Foni atankundaga, yari n'umukristo cyane, atumva ikintu cyo kuba twarakoze igikorwa cyo kuryamana kandi ari icyaha ubwacyo. Yanteze iminsi ambwira ko n'ubundi umwana tuzabyara azaba ari umuvumo. Papa wa Foni kubera ko atagiraga imyumvire kimwe n'umugore we ku ngingo y'urukundo rwa nyina Foni, yafashe ikintu amukubita mu mutwe, maze yegurwa n'abakobwa be dore ko bose bari bamwe.
Papa wanjye yafashe papafoni maze bajya kwinywera ku icupa kubwo umwuzukuru witeguraga. Amafoni yakomeje kuvuga nabi ariko ntacyo yari guhindura ku byabaye, maze barambiwe barataha. Hashize iminsi nagiye kureba avoka wa foni ngo menye aho ibintu bigeze, maze niko kumpa amakuru ko umugore warize foni ko yamufashe ku ngufu yavuye mu mujyi yari arimo agacika. Nyuma y'ibyo ariko ibimenyetso twagiye tubona mu byatumye foni afungwa ni uko umupolisi Berry wagiranye ikibazo na foni yakomeje kuza mu majwi y'abantu bafungishije foni, aho byakekwaga ko yahaye amafaranga uwo mugore kugira ngo abeshye. Umuryango wanjye ni wo wirukaga inyuma y'ikirego cya foni, umuryango we yiturije uretse papa we. Foni nawe yakomeje kujya yibaza impamvu abona atava muri gereza ngo abone ubutabera kandi nta cyaha yakoze. Twari turimo gukora uko dushoboye ngo foni ave muri gereza, ariko si ibintu byari byoroshye kuko abo twahanganaga nabo baturushaga amaboko. Daniel nawe twari dufite nk'umutangabuhamya yaje gufungwa. Daniel niwe twari kumwe umunsi batwaraga foni, ubwo rero twumvaga ari intwaro dufite maze nawe arafungwa. Daniel nawe yari umuntu wahoraga muri gereza kandi agafungwa kenshi gashoboka abeshyerwa, kuko mbere yo kubona na foni yaravuye muri gereza bamuziza ko yibye imodoka kandi atazi no kuyitwara, aho yamazemo imyaka ibiri yose kandi azira ubusa. Gusa ariko ibi ntitwabitindaho cyane kuko benshi b'abasore b'abirabura muri Berry gufungwa byari kire yabo. Ndi mu mezi ya nyuma ngo byare naje kubona akazi. Hari byinshi byazaga mu mutwe wanjye iyo nabonaga umwirabura nkamugereranya n'umuzungu, gusa byinshi nibazaga nabiburiraga ibisubizo. Najyaga ndota mbona foni asakuza cyane muri gereza atakamba ngo bamufungure. Ibyo byatumaga nshugukira hejuru n'ubwoba bwinshi. Ubwo rero kutamenya icyo iminsi ihatse, nahoraga nibona njye na foni twarubatse inzu, twarabyaye ndetse tubayeho mu munyenga w'urukundo, gusa byose byari ibishuko by'ubwonko. Nakomeje gutekereza cyane ku mugore wafungishije foni, niba koko ibyo avuga ari ukuri. Byarashobokaga ko yaba yarafashwe ku ngufu ariko akaba atazi uwamufashe cyangwa se akagurirwa kugira ngo abeshyire foni. Ibitekerezo kuri iyo ngingo byari byinshi cyane muri njye. Papa ndetse na papa wa foni bahoraga biga ku kintu bakora ngo foni afungurwe, ariko igisubizo bakakibura. Mama wanjye yakoze igishoboka nawe ngo foni afungurwe, aho yaje gutegura urugendo agana aho wafashwe ku ngufu yimukiye. Yamubajije ibibazo bitandukanye ngo arebe ko hari amakuru amushakaho, maze afunga umutwe cyane ndetse ashaka no kumuteza abapolisi. Nta kindi mama yari afite gukora maze ataha ntacyo abonye. Nahoraga muri gereza kureba umukunzi wanjye ako nasangaga ahangayikiye njye n'umwana wanjye. Yari afite amatsiko yo kubona uwo muziranenge, yizeraga ko ari vuba ubundi agasohoka gereza akaza kureba umuryango, ariko byari bigoye kuko urubanza rwe rwahoraga rwimurwa. Naje kubyara mbyara neza umwana w'umuhungu usa cyane na se. Umuhungu wanjye yiswe Aronzo izina rya se. Kuva avutse twahoraga tujya gusura se kugeza ku myaka itanu, aho na foni yari amaze kumenyera gereza yari yakiriye. Ni ubuzima bwangoye cyane ariko mbubamo kuko nahumurizwaga cyane n'umuhungu wanjye Aronzo.